Aho umugabo aguye, undi atererayo utwatsi. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo bashaka kumvisha umuntu ko nubwo mugenzi wawe mwaba mutumvikana, akagira amakuba, udakwiye kumusongerana, ko ahubwo ukwiye kumurengera bitewe n'uko ibyamubayeho nawe byakubaho. Ubwo rero nibwo wumva bagize bati: "Aho umugabo aguye, undi atererayo utwatsi." Ngaho rero dore aho uyu mugani waturutse. Igihe kimwe Abanyarwanda bari ku rugerero rw'i Mageragere h'i Kigali cya Mwendo, bukeye Cyilima Rugwe ajya kubasura. Ahageze arababaza ati: "Igituma mudashotora Ubugesera ngo mubwendereze twigeragereze ni iki?" Babijyamo, bemeranya kubihubukira nta mana zeze, ni ukuvuga bataraguje. Cyilima ubwe yiyemeza kuba umugabo. Bukeye barashibura, baratera. Ubwo ingabo z'Ubugesera zitwaga Imanga zibibonye zityo, zemeza Nsoro kuzibera umugaba nka Cyilima, ariko bajya inama yo kudashoka barwana n'Abanyarwanda. Abanyabugesera bakagenda bahunga Abanyarwanda mayembayembo, naho Abanyarwanda bagakeka ko ari ubwoba bwo kubahunga byo kubatinya. Bageze ku musozi witwa Gihinga, Abanyabugesera baca ibico maze bakubira Abanyarwanda hagati, babatera icyorezo kibi. Ingabo z'u Rwanda zibonye ko zisumbirijwe, zisigaye hagati y'urupfu n'umupfumu, zambura Ruga umuheto we kugira ngo adakomeza kurwana. Zimaze kuwumwambura, ziminjiramo agafu, zata urukubo, zikwirwa imishwaro. Cyilima ariruka, Nsoro amwomaho. Cyilima amaze kubanikira, dore ko ngo yatebukaga cyane, agera ku mukoke mugari, awusimbutse arateba ntiyawuzimiza, akubita ikirenge ku rutsike rwo hakurya, ikigusha cyawo kirarimbuka, kimurundumuriramo. Ubwo Nsoro barahashinze, amuhagarara hejuru abanguye icumu. Abonye uko Cyilima yihebye, amugirira impuhwe, kuko burya ngo mbere babanaga neza. Nuko aramubwira ati: "Vamo vuba ngo uhishe imanga zitaragushokeraho." Cyilima avamo, ariko ubwoba ari bwose, akeka ko amushuka. Imanga zigeze aho, Nsoro arazirindagiza ati: "Nimuhogi twigendera, Abanyarwanda ni abahanya, Cyilima yansize." Amaze kwikubura n'imanga ze, Cyilima asohoka muri wa mwobo, yiruka amasigamana ijoro ryose. Atungutse iwe mu Ruhango rwa Kigali, asanga rubanda bajumariwe, bifashe majigwe, bagira ngo yapfuye. Bamukubise amaso barishima. Ngayo rero nguko uko umwami w'Ubugesera yanze gusonga umwami mugenzi we w'u Rwanda, ahubwo akamuhisha amurengejeho utwatsi, bikaba imvano y'umugani ugira uti: "Aho umugabo aguye, undi atererayo utwatsi." Gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Uyu mugani ni amagambo avugwa n'umuntu ugaragaza gucika intege mu rukundo iyo abonye uwo akunda atamwitayeho. Iyo rero utengushywe n'urukundo afashe icyemezo cyo kureka gukomeza gukunda, nibwo wumva agize ati: "Koko gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba." Wakomotse ku mwami Yuhi Mazimpaka ari ku Ijuru rya Kamonyi ahagana mu mwaka w'1700. Umwami Yuhi Mazimpaka ni umwe mu bami b'u Rwanda baranzwe n'ibintu bidasanzwe, byaba ari ibyiza, byaba n'ibibi. Yarangwaga n'ibintu bitanu, ari byo: ubusinzi, ubusizi, ubusazi, uburanga n'ifuhe rikabije. Ibisazi bye rero ntabwo byahoragaho, ahubwo byageraga igihe bigakabura, kandi ngo byazaga iyo yabaga yanyweye urwagwa. Nyuma yaho rero urwagwa rwaje kuba umuziro ku bami b'u Rwanda bitewe n'ibyo byakoreye Mazimpaka. Ibyo bisazi bya Mazimpaka kandi nibyo byatumye yica abantu benshi, kuko cyaziraga ko baboha umwami nk'uko babigenza ku bandi basazi iyo badashaka ko bakora amahano. Ni muri ubwo buryo rero umuntu wazaga kumureba agakubitana n'uko amakabura ye yahagurutse, yaramwirasiraga ubwe cyangwa akamutanga agapfa. Mu bo yatsembye ku ikubitiro akimara kwima ingoma ni urubyaro rw'umuvandimwe we Nyagasheja. Barwaniye ingoma, Nyagasheja atsinzwe ahungira i Gatsibo mu Ndorwa, maze ahera akarimbura urubyaro rwe rwasigaye mu Rwanda. Nanone nyuma y'urupfu rw'abavandimwe be babiri bari bahuje ise, ari bo Ruyange na Rubibi bakundaga kwita impanga za Mugunya, aba basore b'impanga biciwe na nyina wa Mazimpaka, ari we Nyirayuhi Nyamarembo, abagambaniye, bituma Mazimpaka arimbura Abakono benshi, nubwo nyina ntacyo atakoze asaba umuhungu we kunamura icumu. Nanone kandi Mazimpaka yishe urupfu rubi abagore be babiri b'Abacyaba, bakaba baravaga inda imwe, ari bo Kiranga na Kihunde. Bishwe babacaniriye urutare maze barubashiririzaho, Mazimpaka ubwo ahibereye, maze bapfa nka kamegeri. Nyuma ariko ibya Mazimpaka byaje guhumira ku mirari ubwo yicaga umuhungu we Musigwa amurasha umwambi ku manywa y'ihanga, agira ngo ni umujura uje kwiba nijoro. Kuri abo yishe haje kwiyongeraho guhunga kw'igikomangoma Rujugira wari wararazwe ingoma, ndetse Mazimpaka atanga na nyina Kirongoro ngo yicwe, ariko abagombaga kumwica baramuhisha aho kumwica. By'umwihariko ariko ubwo yamenyaga ko ari we wiyiciye umuhungu we Musigwa, yarababaye cyane, niko guhimba igisigo cy'intashyo y'abasigaye cyitwa "Singikunda Ukundi". Icyo gisigo hari aho kigera kikagira giti: "Singikunda ukundi, ibyo nkunda ntibinkundira, aho kunkunda birampunga bikigira gukungika kure. Gukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba." Uyu mugani rero ushaka kumvikanisha ko ishyamba kimeza ryabona imvura cyangwa ritayibona ntacyo biritwaye, kuko ridashobora kuma nk'imyaka. Bikaba ari n'uko bimeze gukunda umuntu utagukunda. Urwo rukundo ruba ari imfabusa nk'iy'imvura igwa mu ishyamba. Gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Gukunda utagukunda ni uguta igihe. Insigamigani "Arigiza nkana" ni umugani baca iyo babonye umuntu wangiza ikintu ku bushake nk'aho atakizi. Akakireka kikangirika. Nibwo bagira bati: "Arigiza nkana." Wakomotse kuri Nkana ya Rumanzi ku Kingogo, ahagana mu mwaka w'1600. Nkana ya Rumanzi wabaye imvano y'uwo mugani, iwabo kavukire hari mu ishyamba rya Kingogo cya Kageyo. Se Rumanzi yari umuhigi, akagira imbwa z'intozo cyane. Uwo mwana Nkana abyiruka akunda guhiga nka se, akica ibihura n'inzibyi n'imondo n'izindi nyamaswa, impu zabyo akazitura abatware, nabo bakamuha inka. Rumanzi amaze gusaza, Nkana azungura se, nuko aba umutware w'umuryango we. Ariko mu butware bwe ntiyareka umuhango w'iwabo wo guhiga, arawukomeza. Ubwo hari ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera. Rimwe rero Nyamuheshera ajya i Kingogo gutanga ibibanza. Abo muri icyo gihugu baza kumubyukurukiriza. Haza inka zo mu byukuruke nyinshi cyane, zirimo iz'uwo muhigi Nkana. Nyamuheshera abonye inka za Nkana arazishima cyane, bituma baririza nyirazo. Abanyakingogo bati: "Ni iza Nkana." Nyamuheshera ahamagaza Nkana, araza ati: "Nyagasani, nditabye." Nyamuheshera ati: "Ni wowe nde?" Undi ati: "Ni njye Nkana." Nyamuheshera ati: "Kuva ubu nkugize umutahiza w'inka zanjye zose, nzazishyira ino mu Kingogo, kuko nabonye uzi gufata neza inka." Nkana abyumvise arumirwa ati: "Uyu murimo w'ubutahiza nzawushobora nte?" Ubwo yabivugishwaga n'uko akunda guhiga, akabona ntazabifatanya byombi. Niko kubwira Nyamuheshera ati: "Nyagasani, iby'ubutahiza sinabishobora, sinavukiye mu by'ubushumba, ahubwo nabyirutse ndi umuhigi, mbikurije kuri data." Nyamuheshera yumvise ko Nkana ari n'umuhigi arishima, kuko nawe ngo yakundaga ubuhigi cyane. Nuko abwira Nkana ati: "Uzabifatanye byombi, nzaguha n'imbwa zanjye ujye uzihigisha." Nkana agiye kubyanga, abandi bamurya akara bati: "Emera wa mugabo, bitagukorera ishyano." Nkana atemera, bamugira umutahizi n'umuhigi, abifatanya byombi. Amaze kubyemera abwira abashumba ati: "Muramenye, inka z'ibwami ntizihonorwa, ntizishiturwa kandi ntizikurikirwa n'inka za rubanda." Nuko Nkana yita ku buhigi bwe, ubushumba arabwirengagiza. Arahiga, atura inka z'ibihura n'imondo n'iz'ibindi nyamaswa. Nyamuheshera aramushima, amugabira inka z'ibiti, azivanga n'izo kwa se. Bukeye Nyamuheshera amutumaho ngo azamumurikire inka z'ubushumba, arebe uko zimeze. Nkana ararika abashumba ngo bazane inka zijye kumurikwa. Abashumba barimura, bazishorerana amase yazunuye ibibero, kuko zitahanagurwaga. Zigeze imbere ya Nyamuheshera arazitegereza arumirwa, biramurakaza cyane. Abaza Nkana ati: "Izi nka zanjye wazigize ute?" Nkana ati: "Nyagasani, n'ubundi nakubwiye ko iby'ubushumba ntabizi. Ibyo nakubwiye nzi ni ubuhigi, kandi ubona impu njya nkuzanira." Nyamuheshera arakomeza kurakara. Abari aho b'inshuti za Serumanzi bavugira icyarimwe bati: "Nyagasani, uyu mwana ararengana kuko ntazi iby'ubushumba. Inka ze wabonye zari nziza, wazibonye zigifite umubiri se yazisiganye, ko yari amaze iminsi mike apfuye." Bungamo bati: "Ndetse zimwe zarashize zizize umukeno, byongeye n'izisigaye ziri hanyuma y'ibibi." Bityo Nyamuheshera aratuza. Ubwo Nkana akaba yari yazanye izindi mpu zo gutura umwami, arazitanga. Abari aho bavuga buke bati: "Uyu mwana yigiriye inama, yirengagije iby'ubushumba kandi abuzi, ariko koko bitewe n'uko ubutahiza ari impingane." Nuko Nkana atsinda ubutahiza atyo, yikomereza ubuhigi bwe. Ngibyo rero ibyabaye akarande mu Rwanda. Baba bategetse umuntu gukora ikintu kandi bazi neza ko akizi, akavuga ko atakizi, batarigiza nkana. Ubwo babaga bavuga ko abyangiriye kandi abizi, nka Nkana ya Rumanzi. Kwigiza nkana: kwangira icyo uzi ku bushake. Insigamigani "Arita mu mata nk'isazi" Abanyarwanda bayikomozaho iyo babonye umuntu witera mu bitamureba, maze bakamwiyama, bakamubwira ko yarenze imbibi ze. Ubwo rero nibwo wumva bamubwiye bati: "Urita mu mata nk'isazi." Uwakomotse kuri Kigeli Rwabugiri mu mwaka w'1889. Ubwo Rwabugiri yari ahitwa Ingeri muri Nyaruguru mu birori byo kwimika Mibambwe Rutarindwa. Ubwo kandi hari ku itariki ya 22 Ukuboza 1889. Uwo munsi mu Rwanda habaye ubwirakabiri butsembye ku manywa y'ihangu. Ubwirakabiri nk'ubwo kandi bwari bwarabaye ku itariki ya 13 Kamena 1741, buhurirana n'urwimo rwa Mibambwe Sentabyo. Ibyo kandi nibyo byatumye Abanyarwanda bo muri icyo gihe bavuga ko ubwo bwirakabiri ari ikimenyetso cy'uko Imana yamwanze, biba intandaro y'uko haboneka abavandimwe bagera ku 10 bamurwanya, bavuga ko ingoma ye izazanira amakuba u Rwanda. Byongeye kandi, kwimika Rutarindwa ubwabyo byarimo inenge zikomeye zijyanye no kwica ubwiru. Bibwiraga ko byanze bikunze uko kwica ubwiru bizateza igihugu amakuba. Ibyo kwimika Rutarindwa, Rwabugiri yabikoze yishe amategeko atanu yo mu bwiru, aribwo bwari nk'itegeko nshinga ryo muri iki gihe. Ubusanzwe ubwiru bwateganyaga uko abavandimwe barwanira ingoma. Bwavugaga ko iyo abavandimwe barwaniye ingoma, urwo ari urubanza rusumba abantu. Icyo gihe ngo baburanira Imana bakoresheje imiheto, uw'Imana yemeye agatsinda, uwo yanze agatsindwa. Aya makosa ya Rwabugiri rero akaba ariyo yatanze uburyo bwo kurwanira ingoma. Ikosa rya mbere ryabaye iryo kwimika Rutarindwa kandi atari umwana we bwite, kuko yari mwene Gacinya ka Rwabika rwa Yuhi Gahindiro. Ubwiru rero bukaba bwavugaga ko umwami uri hari ubyara undi mwami kandi akibyaraho umwami umwe. Rutarindwa we, aho kuba umwana w'umwami uriho, Yari umwuzukuru w'umwami Gahindiro. Ikosa rya kabiri ni uguhabwa umugabekazi w'umutsindirano utari uwo mu muryango wa nyina. Ubwiru bwo bwateganyaga ko iyo nyina w'ugiye kwima ingoma yapfuye, atorerwa undi mubyeyi w'umugore akamubera nyina w'umutsindirano, ariko akagomba kuba ari uwo mu muryango wa nyina. Naho Rwabugiri yatoreyeho Rutarindwa umugabekazi w'umutsindirano utari uwo mu muryango wa nyina, kuko nyina wa Rutarindwa yari umukonokazi, mu gihe Kanjogera ari umwegakazi. Ikosa rya gatatu ni iryo guha Rutarindwa umugabekazi w'umutsindirano ufite umwana w'umuhungu yabyaranye n'umwami. Ubwiru rero bwateganyaga ko umugabekazi w'umutsindirano agomba kuba adahekeye umwami umwana w'umuhungu. Rwabugiri we yatoreye Rutarindwa umugabekazi Kanjogera kandi afite umuhungu babyaranye, ari we Musinga. Ikosa rya kane ryabaye ubwo Rwabugiri yatumaga baramu be Kabare na Ruhinankiko bamenya ubwiru, kandi byari kirazira ko umuntu wo mu muryango w'umugabekazi cyangwa umuvandimwe w'umwami abumenya. Ikosa rya kane ryabaye ubwo Rwabugiri yatumaga baramu be Kabare na Ruhinankiko bamenya ubwiru, kandi byari kirazira ko umuntu wo mu muryango w'umugabekazi cyangwa umuvandimwe w'umwami abumenya. Bwa nyuma rero, ikosa rya gatanu rya Rwabugiri ryabaye kwimika Rutarindwa ngo bategekane, kandi umugenzo nk'uwo wari wemerewe abami bitwa Cyilima na Mutara gusa. Ibyo rero nibyo byatumye abasizi bamwe babivugaho, bagira ngo Rwabugiri akosore amakosa yakoze yo kwimika Rutarindwa, akamuha Kanjogeraho umugabekazi w'umutsindirano. Muri abo basizi hari uwitwa Ngurusi wamutuye igisigo kibivuga cyitwa "Urugo rugwije imbaga". Muri icyo gisigo, Ngurusi araburira Rwabugiri ko guha Rutarindwa umugabekazi w'umutsindirano ufite umwana w'umuhungu yabyaranye n'umwami ari ukwenyegeza umuriro uzamutwikira inzu. Ngurusi yavuze mu buryo buzimije ko Kabare ari uzaba umwami kandi kazamutsembera abana. Rwabugiri aho kumva iyo mpanuro yatwamye Ngurusi, aramubwira ati: "Noneho si ugusiga, ni ukwitama amata nk'isazi." Ubwo yari amubwiye ko kwivanga mu bwiru kandi atari umwiru ari ukwihindura igitotsi mu mata. Iryo bango ry'igisigo ryarakaje Rwabugiri, ryahise rikurwa mu gisigo, bituma Ngurusi ahimba ikindi gisigo cyo kwirengera cyitwa ngo "Ndi umuyoboke w'abami". Ibyabaye ku Rucunshu rero bifite ifatizo muri ayo makosa ya Rwabugiri. Nyuma rero, aya magambo Rwabugiri yabwiye Ngurusi byo kumutwama, abantu bayahinduye umugani baca iyo babonye umuntu witera mu bitamureba, maze baba bamwiyamye byo kumutwama bati: "Reka kwita mu mata nk'isazi." Kwita mu mata nk'isazi, kwivanga mu bitakureba. Amukuyeho umwami yakuye busyete. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo babonye umuntu wazahajwe, avanywe ibujyahabi n'umuntu umugobotse, maze akamushyiraho benshi bifuza. Ubwo rero nibwo bagira bati: "Amukuyeho umwami yakuye busyete." Imvano yawo ni umutwa witwaga Busyete wagizwe imfura mu rwimo rwa Cyilima Rujugira nko mu mwaka w'1700. Cyilima Rujugira yimye ingoma asimbuye se Yuhi Mazimpaka, nyuma y'ingorane nyinshi yaciyemo ziturutse kuri se wari umwami udasanzwe. Umwami Yuhi Mazimpaka ni umwe mu bami b'u Rwanda baranzwe n'ibintu bidasanzwe, byaba ari ibyiza, byaba n'ibibi. Dore nawe niwe mwami wagize uburanga buhebuje, niwe mwami w'umuhimbyi w'ibisigo, niwe mwami waranzwe n'ifuhe ry'abagore rikabije. Ariko igihebuje mu bibi byose, niwe mwami wenyine warwaye indwara y'amakaburo, ni ukuvuga ibisazi by'abakomeye. Ibyo bisazi bye ntibyahoragaho, ahubwo byageraga igihe bikajagura. Nibyo byatumye yica abantu benshi, kuko cyaziraga ko baboha umwami nk'uko bigenda ku bandi basazi. Umuntu rero wazaga kumureba agakubitana n'uko amakaburo ye yajaguye, yaramwirasiraga cyangwa akamutanga bakamwica. Ibyo nibyo byatumye abatware benshi bahunga igihugu, barimo n'umuhungu we Rujugira wari wararazwe ingoma. Intandaro yabaye ko muri iyo minsi Rujugira yari yarimukiye mu rugo rwa se, maze asohotse, imfizi ya Mazimpaka yarubagamo ihagarara ku ruhamo rw'umuryango, imubuza kugenda. Abuze uko abigenza, ayitera icumu kugira ngo imubise agende, hato Mazimpaka atamusanga aho akamugira nk'uw'ejo. Rujugira yahunze atinya ko Mazimpaka yamukurikiza undi muhungu we witwaga Musigwa yarashe ku manywa y'ihanga, agira ngo ni umujura uje kwiba nijoro. Nibwo Mazimpaka yakurizagamo no guhimba igisigo cyitwa "Singikunda ukundi", kigira kiti: "Nkunda ibyo nkunze ntibinkundire, aho nkunda birankuka bikajya ikamagoma gukungika iyo kure. Gukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba." Rujugira yabonye amaze kwica imfizi, ajya kubwira umugore we yakundaga cyane witwaga Karira ibyago agize, amubwira ko ibyiza ari uko bacika. Niko guhungira mu Gisaka kwa Kimenyi, bamutuza ahitwaga i Gahurire, ndetse Kimenyi anamushyingira umukobwa we witwaga Rwesero. Uyu Rwesero rero akaba ariwe waje kuba nyina wa Kigeli Ndabarasa. Haciye iminsi, Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma, atumira kuri Rujugira ngo ahunguke amuzungure. Rujugira yanga kubyemera, kuko yakekaga ko se amuresaresa ngo abone urwaho rwo kumwica nka Musigwa. Amaze kubyanga, i Rwanda bacura inama yo kujya kwiba umugore we Karira, bati: "Nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho, azatuma ku mugabo we amwizeza akunda agaruke." Baragenda bazana Karira n'abana be rwihishwa, Rujugira atabizi. Bamugejeje ku Kamonyi, bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho, bamujyana ku Kivumu cya Mpushi. Nuko Mazimpaka amaze gutanga, murumuna we Muteyi n'abiru bimika umuhungu we Rwaka, ariko amugara bidatinze kuko yahumye na nyina Ruko n'Agasara. Bituma bavuga ko ari ingoma ibarashe, bitewe n'uko Rwaka yayimye atarayirazwe na se. Bamusobanurira uko ibintu bimeze, arahunguka, baramwimika, yitwa Cyirima. Ariko mbere y'uko yimikwa, bari babanje kunywesha umugore we Karira by'ubwiru, kuko yari yaracikanye n'umugabo we. Mu Rwanda, gucikana n'umugore cyangwa imbwa byari kirazira. Bavugaga ko umugore ari uw'ibwami, imbwa ikaba ishumi ry'ibwami. Uwabaga yarabicikanye nyuma agacikuka, umugore we yamutaga iyo ngiyo, imbwa akayica, akabona kugaruka mu Rwanda. Karira bamaze kumwica, umugabo we amaze kwima ingoma y'u Rwanda, abaza aho Karira ari n'abana be. Bamwerurira ko yapfuye, naho abana bakaba bari ku Kivumu cya Mpushi. Arumirwa, arababara cyane. Nibwo yavuze ijambo ry'agahinda ryahindutse umugani, ati: "Nta byera ngo de, iyo nima Karinga ndi kumwe na Karira." Ubundi umwami yima ingoma na nyina umubyara. Ariko rero ubwo Rujugira yahungaga, Mazimpaka yahise atanga nyina Kirongoro mwene Karongoro ngo bamwice. Ariko kandi umutwa witwaga Busikete wagombaga kumwica, aho kugira ngo abikore yagiye kumuhisha mu Bumbogo. Ubwo Rujugira yimaga ingoma bazi ko nta nyina yapfuye, bituma yimana na nyina wabo witwaga Turira. Icyatumye Busikete adahita yerekana Kirongoro ni uko Rujugira yimye Mazimpaka wari waratanze Kirongoro yari akiriho. Byongeye kandi, n'aho Mazimpaka atangiye, Rujugira ahise arwanira ingoma n'uwitwa Nama, ku buryo Busikete n'abiru bamufashije guhisha Kirongoro batari kumwerekana Rujugira ataratsinda Nama. Rujugira rero amaze gutsinda Nama na nyina Gahozo, Busikete aboneraho kujya gutarura Kirongoro, amumurikira Rujugira. Rujugira yaranezerewe cyane, maze agororera Rusikete kumupfurakaza, nuko amugorera imisozi n'inka, ndetse anamushyingira mushiki we Murangamirwa, ari we wabaye nyirakuru w'Abasikete. Abasikete bakomeje gushyingiranwa n'abo kwa Rujugira, ku buryo n'umwuzukuru wa Busikete witwaga Rugira rwa Semakamba nawe yashyingiwe umwuzukuru wa Rujugira witwaga Bajeyi ba Sharangabo. Ndetse n'igihe cyo gutahira kigeze, amugororera Umurera n'Ubugoyi. Bajeyi ni wa wundi wananiwe iby'urugo, bakamukurikizaho umugani uvuga ngo yarezwe Bajeyi ubwo iby'urugo byamunaniraga. Maze rero Busikete wahoze ari umutwa w'ibwami ushinzwe kwica abo umwami atanze, yaje gupfurakazwa uko ibisekuru byakurikiranye, maze ubutwa bwabo buribagirana, baba imfura mu zindi. Aho rero umwami Rujugira yakuye Busikete ni mu butwa, maze ashyirwa mu mfura. Gukura umuntu aho umwami yakuye Busikete ni ugutabara umuntu, ukamukura ahantu hasuzuguritse, maze ukamushyira aho benshi bifuza kuba.